Mwiriwe neza abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dutangiye igice cya gatanu rwose, tubona umuhungu wacu ari ku irimbi, ari gukenguza hirya no hino, ari gushakisha umukunzi we ariko yamubuze. Urabona rwose aho ahagaze byamushobeye. Haje kuza papa wa mukobwa, aramubwira: "Ariko warasaze wa muhungu we? Uri gushaka iki ku mva y'umwana wanjye?" Urabona ko wa mukobwa nawe yari ahari, yamwihishe, ari kubareba ibyo barimo. "Unywa inzoga? Unywa urumogi? Kubera icyo umbajije gutyo? Njye naje hano nje kureba umukunzi wanjye ariko ntago ndi kumubona, sinzi uko byagenze, naramubuze, hashize iminsi 2 ntaramubona. Ese nimba ari umukobwa wawe ukaba uvuga ko yapfuye, kandi njye tukaba duhura buri munsi, ibyo bituruka he? Natangiye gutekereza ibintu byinshi. Ejo hari amafoto twifotoje, ndangije ndayabura, kandi twifotoje turi kumwe, ariko muri telefoni hari kugaragara njyewe njyenyine. Uvuze ushaka kuvuga ko umukobwa wanjye akiriho? Aracyariho? Aho urabeshya, aho rwose urabeshya, ntabwo bishoboka. Umukobwa wanjye yapfuye kera cyane, ngo aracyariho? Bishoboka gute? Bishoboka gute? Ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva, ntabwo bisobanutse rwose. Ndakubwiye ngo nkurikira uze tugende, nkurikira uze tugende. Oya rwose njye nta kibazo mfite kuko nza hano ariwe nje kureba kandi turahura. Umwana wanjye yapfuye kera, yapfuye kera. Ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva rwose. Papa, wigira ikibazo, ubwo nimba ari uwawe nabyo bizasobanuka. Reka nongere mbasabe rwose gukomeza gukora subscribe kugira ngo dukomeze kubana mu nkuru zacu za buri munsi. Kanda subscribe ukande n'inzogera. Urabona rwose baragiye, bavuye hariya ku irimbi, urabona ko nta mukobwa we rwose yari ahari abareba, asigaye abaseka rwose, ariko ahise abura. Urabona ko bari kugenda. Ese umuhungu wacu baba bamujyanye hehe? Reka dukomeze dukurikire inkuru yacu, rwose iraryoshye, ntukajye ucikwa n'agace ka buri munsi tugenda tubagezaho. Njye mukomeje kubana ni Birasa Official. Hari aho bageze mu rugo bari bari kuganira, hari uwaje abasanga. Ko mbabona hano Hano rwose urabona ko umuhungu wacu bamuzanye ku muyobozi, bari no kumurega ko yaba akoresha ibiyobyabwenge. Umuhungu wacu nawe ntabyumva rwose ibyo bari kuvugira hariya, kuko we aje azi ko bagiye mu rugo rw'uyu musaza, none amujyanye ku buyobozi. Urabona ko rwose byamushobeye, ibyo muri kuvuga ndarota cyangwa numvise nabi, ngo njyewe ngo nywe itabi? Wowe ndabona nta bwenge ufite, biragaragara yuko urumogi ari rwo rwakusagutse, ikaba ariyo mpamvu ituma wirirwa ku mva y'umukobwa wanjye, byongeyeho ukajya uvuga ngo ni muzima, ngo murakundana, ntabwo bishoboka, niyo mpamvu nkuzanye hano ku muyobozi kugira ngo agire icyo akora, uranyumva neza? Kuko ibyawe ntabwo bisobanutse. Umuhungu wacu yamwumviye mu gute rwose kw'ibumoso, amutega amatwi, umusaza yamusize aho, umuhungu nawe yahise acomoka ahita yigendera. Urabona ko umuyobozi yaje kugaruka asanga bose bagiye. Ese byaje gukomeza gute? Hano urabona ko bari bari kuganira, bariya basore babiri bari kuganira rwose, hari uwaje, hari umukobwa waje gucaho, urabona ko umuhungu wacu nawe nibwo yari akihagera, urabona ko ibibazo byamusagutse. Brother bite? Ko mbona utari hamwe? Ni byiza, ni byiza ariko mfite ikibazo. Urabona umukunzi wanjye hashize iminsi 2 tutahura, naramubuze. Wamuburiye hehe? Nanjye ntabwo mbyumva rwose ahantu yaba yararengeye. Uyu munsi nazengurutse hariya ku irimbi aho tujya duhurira, ndamushaka ndamubura, haza kuza umugabo arangije yiyita se, aravuga ngo tujyane mu rugo ajye kuhanyereka, ariko icyantangaje ni uko twagiye akanjyana ku muyobozi, anjyana ku muyobozi hatangira kuvuga ngo nkoresha ibiyobyabwenge. Brother ufite ibibazo rwose. Hari umukobwa waciyeho, urabona ko rwose uyu muhungu nawe atoroshye, yaragiye aramuhagarika. Bite umukobwa mwiza, umeze neza? Ni ukuri maze iminsi nkwitegereza ndeba ukuntu usa, urarenze rwose, usa nk'uwanyoye ayera rwose. Muri iyi minsi ndi kukwiyumvamo, ndagukunda rwose. Njyewe urankunda? Ndagukunda. Urankunda ngo bizagende gute? Urankunda ngo bizagende gute? Tukiri aho umuhungu wacu yaje abegera, ariko akihagera wa mukobwa yahise agenda. Ese kuki uriya mukobwa yavuze ijambo maze uyu muhungu agahita aza? Ntuze gucikwa n'igice cya 6 kirabageraho ku mugoroba, njye mwari kumwe ni Birasa Official. Ciao ciao.